Ye mukobwa, wari ugiye kundogura ingande mabere ya nyoko. Ye narakubwiye ngo uri ikirumbo mu muryango, ntiwanyumva. Iyo ndebye Pasita Kanuma ahandi hageze kubera wowe, umutima wanjye urandya nk'inkongi y'umuriro. Ibintu ngubwiye nindamuka numvishe Pasita Kanuma bimbajije, ayo maso nzayakuramo. Kabiri gatatu wamvuye imbere, ngegera akazi gusa paka uruvuyemo. Nari narizeye ko nzabona urugo rufite urukundo, ariko nasanze ari amarira gusa n'ibitutsi. Burya gukundwa n'umugabo ntibihagije, nko kubona mama we agufata nk'igishwangi. Kuri iyi si nta kintu ngeneye usibye amahoro n'icyubahiro. Mana ndakwizeye. Aha. Aha, mbe ndi kumureba nkumvise sinigeze aha. Ndikamenye kwishongora. Nawe ubwo aribwirije aragenda, nagiye guhita amubwira ava imbere ariko ndari iseseme. Mama, n'ubundi nabonye umugambi waba wa wundi. Uriya mugore na mugabo we tukareba uburyo tubacengacenga tukabacenga tukabaheza mu rujijo. Noneho Kanuma tukamuhisha yuko uriya mugore amukunda, ndetse na ka kantu kawe k'ubwenge ugiraga ukagakoresha. Nta fazo ndibutse. Umva, tugiye kwereka Kanuma ibimenyetso byose. Icya mbere, uriya mugore akunda kuzana ibiryo ku meza mbere, akabona kujya kunyakura ngo ningendenge. Uzi zamucunga nindangiza mfata ibiryo yarazanye shiremo imicanga, nindangiza nakure Kanuma bimwereke, mubaze niba bombi n'umugabo n'umugore we bashaka kunyica, numva igisubizo aransubiza. Ico naco nico kizahita kitwereka ububwa bwa Kanuma nangwa ubugabo bwe. Nuramuka umushize mw'ibyo bintu ndamwirukane, n'ubundi tuzamenya ko twabyaye nabi, kuko umugabo washobora kwihanganira ko bagaburira nyina imicanga n'uburozi n'iki, ariko nta nubwo tuzavuga ko ari imicanga zaba ari uburozi. Uzi ko ari byo, ariko natanamwirukana nzamukorera ubucuyi ku buryo azicuza n'icyatumye aza muri uru rugo. Uretse kuba warabyaye nabi gusa, naho ubundi ufite umutima mwiza ni ngo uwa Yesu, uwakwanga ntako yaba ameze. Nguwundi uburyo unoza umugambi neza, ndetse ibintu byiza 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 nga biriya byo ugiye gukora, mbona hari ahantu bigiye kudushira heza. Ariko ino nzu ni nziza. Reba iyi nzu ariko tuyibanemo na Mbaraga ngo ni umukobwa izabaza. Rero cyo gukura ni uko wumva neza. Ndabizi nawe ibintu byo kwiyaranja, kandi aha abagabo basezeranye no bakurira. Rero niba hajyanje nawe uzarimire cyane, mukuru wanje atazarimire. Erega fazo niwe wanje, abandi ni ibikarito. Sawa rero. Komera Nzabimana. Komera. Amakuru ni meza. Wowe se ayawe ameze ute? Ni meza. Gusa uriya mukobwa wanyu ko yananiranye, uriya muhungu ko yarenganye musaza wawe, byagenze ute? Sinzi nanjye byagenze. Munsi mukibana naho yari afite imico ngiriye. Oya pe. Ntuzi byagenze ute? Ejo bundi niho nahuye na musaza wawe arambwira ati yarananiwe, ati sinzi ukuntu bimeze, ni ukuvuga agashaka kumukubita, sinzi pe. Nanjye yaje kubimbwira ariko ntabyo nzi. Yabikubwiye? Uriya musaza wawe pe ubu asigaye yararenganye, ubu ni ukugenda nimba ari izo saa sita agataha akaza akitekera akarya, kandi ngafite mushiki we. Ntadiye yarananiranye. None se uriya mukobwa wanyu ntabwo mumwicaza ngo byibuze munamuhane? Ntabwo nari namubona. Uriya mukobwa wanyu ndacyubaha abakecuru, ndacyubaha abasaza. Ejo bundi yagiye kunywa mu kabari akuramo ikariso arakeza, umva akuramo ikariso yambara mu mutwe. Niyo bigeze ndacyubaha n'abakecuru habe. Yego kumana si byamugendekeye ute? Sinzi ukuntu byagenze uriya mukobwa we yarasaze. Sinzi pe, ndakundi nyine uriya mukobwa wanyu ni ukumufata uko ari, ndakundi. Deni narakubwiye ngo wibanguriraga ku basore urampakanya. None uri mubi koko. Ngo shitani se ninde? Ko kari kurebana ko karahagaze. Deni umwana ungana guca nawe mukecuru ubwo uko namuhuriye kugeza wakifata ukibangurira ku mwana ungana uca. Sakirihe? Ye? Ngisakirihe? Ntari isoni yewe urabivuze, ntari isoni ufite. Rero ubuhungu bwo bushanu naha buhera buri kugira n'amasoni. Kabiri gatatu wavuye. Ko mukecuru kabiri gatatu wavuye. Nubwo ngiye. Genda. Nubwo ngenda amahoro ugira. Genda nyine nta n'isoni. Deni naravuze ngo urishana umugabo wawe ntiyabyumva, ariko ingaruka yabyo azayibona nawe. Kanuma aragera feri ya mbere araza ndi kubimubwira kuko ibi bintu mbonye sinabihora. Nuko umwana ungana kuri uyu mukecuru ungana nawe amedoro umukecuru uri ingecuru. Nta bintu tuje tuzira ngo nta bintu muve murimo. None nsanze muri mubiki siko tuje turi kwiganira. Ariko ishano riragwira no kubana abanyaka 12 ufite imyaka 40 n'ingahe. Ego gakobwa n'ubundi nkikona bwa mbere naraguketse. Deni kubaza ndagukunyumva siko nta bintu tuje turimo. Deni urakomeza kumbakanya ibitama ndabijigura. Uri kunyumva? Uko kari kureba uko gasa. Umuntu yakireba guca rero ngo nicubikire kandi ari igishano gitereye aho. Nta n'isoni. Tanyuka tugende. Ariko kanwa ibyaragukorera. Nzaguteranya nawe. Paka kwirukanye. Uri kungaburira ibiryo byiza uruta mama wanjye. Hasi wamba barirukanye. Ubwo urarebye ngo ugiye gutegura ku meza ngo ninze njye ngaho uruta mama wanjye wambyaye. Nta n'isoni ugira. Hasi mbabarira umanzuke. Uri kubwira nde se ngo narye? Banza ujye ubyibuhe, numara kubyibuha nanjye uzabanza ubwire. Mama mbabarira urye. Basi niba uzananyiruka ariko ibiryo natetse ujye. Mbabarira kabiri gatatu wamvuye mu maso. Genda mva imbere. Nta Ajya kanuma umuntu ababwiraga ngo uyu mugore we nimubaganga kubyemera. Uyu munsi umugore ntabicika. Umva araba ari umukobwa. Binahwaniyemo umuti wa mbere nari nawubuzanye. Sha ujye njye. Tuno nzadukoresha ubutaha. Nateguye ngateguye ibiryo byiza, njye si byantera ipfa, azabaze na nyina. Aha guca Karuma nawe araza kubibona, guca ibintu aragaragara neza. Shahu Fazo ubu ngubu mukecuru ameze neza, nta kibazo. Nta kibazo? Nta kibazo pe. Duherukana ko inzara yari imumereye nabi ra? Ubwo duherukana inzara ko yari imumereye nabi. Wumve yuko ubu umubyeyi wawe ari we mubyeyi wanje, ko nta kibazo afite pe. Na bya bibazo byose yari afite ubu ngubu narabikemuye. Kumva utangiye kuba umugabo rwose. Karibu rero twinjire mu rugo. Ntacyo bitwaye. Wata umeze uteze? Wari wiriwe neza? Niriwe. Amakuru se? Ni meza. Nanjye mvuye ku kazi ndinze mbura n'uyu muramo wawe, niyo mpamvu nari mvuze ngo reka tuzane, ariko n'ubundi ngo nawe yari ari kuza aha ngaha. Ahubwo se twakinjira mu nzu tukareba ko hari icyo wari wateguye? Kirahari. Nta kibazo, noneho ngo mbwira twakira. Uzi ibintu ngiye gukora? Ibi byatsi ngiye kubifata bishyire munsi y'ibi biryo. Nta kuntu Kanuma ataravuga ngo uyu mugore yaragiye kundoga. Ibi byatsi ngiye kubifata mbishyire munsi y'ibi biryo, noroseho ibiryo. Nindangiza Kanuma naje naza bino akabica amarenga, ndamenya ko nawe ashaka kugicara n'umugore we. Ese nubwo biragaragara sha, ugenge naho kuvuga ngo ibintu byo kuja muri intuza ngo muzaja muraza guhagika abanyoko bukwe, ntabwo ibyo bintu tubibagamo. Uca umuti warishe sindi ngiye hera byo nari nshaka bibaye niyicarire. Mama karame mungu wa kutari kurya zi kandi ndi kubona bakuzaniye ibi. Banzaniye ariko nabategereje. Ubu rero narinzanye na muhungu wawe. Yiriwe mama. Twaherukanye kera. Amakuru se? Ni meza. Barambwiye nguko bira ariko nyuma n'ingaruko ndiri kubigenza. Si oya kwicara naho ngaho nta kibazo, si mu rugo. Nta kibazo. Kwicara ni mu rugo. Basi kutari kubirebera gusa ahubwo ukapfa. Ya. Nabategereje ngo dusangire, nanze kujya njyenyine. Fazo. Ya. Ine wagira tu. Wagira. Ewe mwana we. Nyamukobwa ari hese. Nyamukobwa sinze. Ntagebeje. Aje tubwiye kagiye kuzana ibiya. Nawe waga ngo usigara bango. Oya nta kibazo burarya. Ntaco bitwaye. Ariko mama wabura rya tuje tuvuganye kagiye kuzana ibindi. Usanze mbese mve ndi kuhaga ariko nyine tu. Bishatse kuva hasi ngo bino byose guturuka ino kugeza ino ni wowe warubiriye. Fazo. Ubu rero urabona ko umukecuru wanje aribyo byabindi nari kukubwira. Asigaye ameze neza. Nta kibazo rwose ndi kubona ico kurya. Asigaye ameze neza nta kibazo. Mada warugize bwangu. None si mvundurira ndebe ko nagira. Nasi Fazo ndatekereza rero kugiye kugira peti. Nta kibazo. Kugira. Ariko tuno tuboga badukuye. Kano. Ndikubona ibyo biryo mwahari irindi bara rifite bimeze ute? Ibyo byo byari biriho bwa mbere. Bimeze? Aho bibaye. Mama manza musigaye mumuvangira mwamukamushiramo utuboga twiza tutameze nk'utwo mutekaga. Kanu uzi ko nari narebye ko nabizanye bimeze neza. Wa mugore we. None ibi biryo ko ndikubona wagira. Oya niba muri no kugira ndikubesha muvumbure hano kuri ruhande muri. Harimo ni none se twagira ngo yatetse n'isombe byagenze. Ibyo nabizanye bimeze neza. Kwa mugore we sinzi. Wa mugore we. Nuko tuje turavugisha ukuri. Ariko ndi do. Ariko mwene makuru atanagogwa. Ibintu byo musigaye muragaburira mama. Wa mugore we. Ibi ngibi kuva ryari uri kubikora? Ibi biryo nje nabizanye bimeze neza. None se ibi byatsi birimo ndaga ari wowe wabishizemo? Kanu. Ntabwo uri kumva ndaga ari wowe wabishizemo? Nakubwira ngo uyu mugore wawe ni umurozi ndubyemere. Ubwo wawe ntabwo ubyiboneye n'amaso yawe yombi. Uyu mugore wawe narakubwiye umurozi ntiwabyumva ariko ugiye kuzabona ibyazagukururira. Kano ibintu byambwiraga ngo mama zibayeho neza. Mbayeho neza gute se bari kundoga? Ifiriti n'inyama mwamutekeraga ni ubwoba bw'ibisimba. Fazo burya bakunda kuvuga ngo umugabo ariko ntaco bakagusigira ibisorori byuzuye umuceri n'imboga nziza mama mukamwicisha ubwoya bw'isungura. Umva wa mugore ni wabizanye bimeze neza none nije wagiye mu gikoni gutegura basi ngo nije wabisizemo. Uretse kanze mbaza umukozi ho gato. Fazo ica. Hanyuma nawe uraza kumbwira neza ukunda ibi bintu wabigenje. Umugore we mbabarira umbwire ibi bintu ukunda wabikoze. Kwanza vayo hano. Ibi byo nari nshaka. Wasanga ibyo nari nshaka bigiye kujya. Utuntu twani badushizemo. Mama wabo muhatari. Ewe. Ewe. Utu nijyo wadukoze. Iranjinze turayisenye none karabaye. Umva. Bombi n'umugabo nibashake bicane. Ubu ni nibyo nashatse kuva kera. Ariko ndanabibona. Kanuma nawe ndamuzi aragica umutwe. Nashaka muke n'umutima ntago bikureba. Mama. Icyari kindeba ni kino iki gikogwa. Buriya nicyo cyandazaga buri joro ngarara ndi gutekereza ibintu. Ariko uyu munsi mbigeze. Mama uri umubyeyi mwiza pe nakwemeza politiki. Nanje urebye ubu ngo ntarukiye hejuru ngo ariko ugomba kubikora. Ugomba kubikora kuko Kanuma iyo atabibona ntiyari kuzirukana kiriya kigore cye. Kanana ngenda batagira imbaraga ngo umuntu wacirengagije ndazi biri kubera hano. Igendera. Umuti urakoze. Ikigiye gukurikiraho rero Kanuma guca nagumisha kiriya kigore cye muri iyi nzu. Azanasanga nacyo nawe niwe urakurikira irayemera. Wa mugore we hagarara ha unsobanurire neza kandi wa mugore urabizi ndagukunda ngingino ariko uyu munsi wa none bishobora kuba rudobi pe. Mbabarira umbwire ukuntu uje kugaburira mama ibiryo hanyuma nawe ukagenda ugafata ibyatsi uwo muntu waguhanye ngo uje kuroga mama ninde? Mbabarira umbwire. Munsi nje biriya bijye ko nabijanye bimeze neza nanje ko buriya ko babipfundiye ko babigize kuri ngumirwa. Oya ntabwo ibintu byumvikana kanze mpamagare umukozi aze hano kanze muhamagare nawe aze. Temuko kuva ryari? Ariko mana ko Kavuyo mbabarira umbwire mbwira kuva ryari weho n'umugore wanje muja gutekera mama ibiryo biri mu burozi mumbabarire mumbwire sobanure. Ubwo burozi ntabwo twashizemo. None se ibiryo bigera ku meza abantu bararira umuntu aje gukoramo agasangamo ibintu bimeze kuri iki. Singuye umukozi singaho umubaze niba ari ibintu twasize birashoboka. Twasize mu burozi. Niba nawe uteshatse kumbereza ibimenyetso bifatizo genda ndaza kubyimenyera. Umuntu wa mugore we mbabarira ugiye kandi aherekare ni kugusaba imbabazi ariko nutanzobanurira turaza kubyinana. Biriya biryo byagezemo biriya burozi gute? Nubwo ndi kubikubwira ukanga kunyumva ariko biriya bintu nanjye sinzi ukuntu byagezemo. Ntabwo ari njye biriya biryo nabiteguye neza nta kindi nasizemo. None ubwo ngora iki? Ko bakomeje kumbwira amabiga ngakomeza ngaceceka bakambwira amabiga ngakomeza ngaceceka. None ubwo biraza kugenda bite? Ariko si wowe ndabuze ukuntu mama wawe nyanga. Okay. Noneho reka hombe njizemo poze ho gatoya. Sibyo? Subira mu rugo. Ye muko wari ugiye kundogura ingande mabere ya nyoko. Ye narakubwiye nguri ikirumbo mu muryango ntiwanyumva. Iyo ndebye pasita akanuma ahandi hageze kubera wowe, umutima wanjye urandya nk'inkongi y'umuriro. Ntiwigeze uzana urukundo hano, ahubwo waje nk'imbaragasa iri gushakisha aho yihisha. Ariko sinzayirekera hano, nzayimenera ku rwara. Uranyumva? Icya kane, ibiryo uteka ndabirya nko kurya igisimba. Imyitwarire yawe ituma numva impumuro mbi iyo winjiye mu nzu. Uri kunyumva? Ibintu ngubwiye nindamuka numvishe pasita akanuma bimbajije, ayo maso nzayakuramo. Kabiri gatatu wamvuye imbere. Ngegera akazi gusa paka uruvuyemo. Nari narizeye ko nzabona urugo rufite urukundo, ariko nasanze ari amarira gusa n'ibitutsi. Burya gukundwa n'umugabo ntibihagije, nko kubona mama we agufata nk'igishwangi. Kuri iyi si nta kintu ngeneye usibye amahoro n'icyubahiro. Twagiye ready? Iri jwi ndarishaka iryo mfite, wenda ndi gushaka, sibyo? Twagiye ngo rishake, turi kumva voice. Twagiye harikura gato. Nize wagira bamuzirike umutima.